Ndabasuje mwese abakomeje kututega amatwi mbahaye ikaze mu kiganiro cyacu. Ikiganiro tugiye kugoroka kuri Shifa Marti, uyu nguyu akaba yarahoze akundana na Ivan Bravan witabye Imana muri Kanama umwaka w'2022. Uyu wahoze ari umukunzi wa Ivan Bravan Shifa, kuri ubu ngubu akaba ari mu byishimo bikomeye ni nyuma yo kwambikwa impeta y'urukundo n'undi musore mushya yemereye ko azabera umugore. Ibi ngibi aya ni amakuru yamenyekanye biciye kuri Snapchat, aho Shifa Marti yashyize hanze amashusho agaragaza ko yishimiye ibihe arimo n'umukunzi we mushya wamusabye kuzamubera umugore, undi nawe arabyemera atazuyaje. Mu butumwa yasangije abamukurikira kuri Snapchat, akaba yashimiye Imana imuhaye umugabo yishimira kubona iruhande rwe. Mu magambo ye akaba yanditse agira ati: "Urakoze Mana kubw'umugabo mfite mu buzima bwanjye. Kuboneka kwe, inkunga ye n'urukundo rwose anzanira buri munsi, nshimishijwe no kumubona iruhande rwanjye." Ayo ni amagambo ya Shifa Marti, uyu nguyu nkuko nahoze mbibabwira wahoze ari umukunzi wa Ivan Bravan. Uyu mukobwa ntiyashatse kugaragaza isura y'uyu musore yihebeye nyuma ya Ivan Bravan witabye Imana kuwa 17 Mata 2022. Usibye kandi ayo magambo yanditse ku rubuga rwe rwa Snapchat, uyu mukobwa kuri Instagram akaba yapostinze amagambo agira ati: "I have seen the power of prayer in my own lifetime and time again." Aha ngaha akaba yashaka kuvuga ati: "Nabonye imbaraga z'isengesho mu buzima bwanjye bw'igihe cyose." Nibigaragaza ko uyu mukobwa urukundo rwe afite muri iyi minsi cyangwa se mu rukundo arimo n'uyu musore wamwambitse impeta bameranye neza bishimiranye, dore ko yamwemereye kuzamubera umugore mu minsi igiye kuzaza. Kugeza ubu nta makuru menshi aramenyekana kuri uyu musore wambitse impeta Shafi Marti, gusa bikaba bivuga yuko atuye mu gihugu cy'Ubwongereza. Mu ntangiriro za 2023 binyuze ku mbuga nkoranyambaga yabajijwe niba ashobora kongera gusubira mu rukundo n'undi musore nyuma ya Ivan Bravan. Icyo gihe Shifa Marti yahishuye ko yiteguye kongera gukundana, gusa yizera ko uwo azakunda azaba ari Ivan Bravan umumwoherereje. Shifa Marti yamenyekanye cyane mu myidagaduro y'u Rwanda nyuma y'uko Ivan Bravan yitabye Imana, uyu akaba yaragarutsweho cyane nk'uwari umukunzi we. Ni umukobwa ubundi usanzwe atuye mu gihugu cy'Uburayi, ariko wari i Kigali mu gihe cyo guherekeza mu cyubahiro wari umukunzi we. Kuva Ivan Bravan yakwitaba Imana, abakurikira uyu mukobwa ku mbuga nkoranyambaga bakunze kubona ubutumwa bw'agahinda yakundaga gutambutsa bugaragaza ko yashegeshwe bikomeye n'urupfu Ivan Bravan. Ndabashimiye cyane mwakoze kututega amatwi, mukomeze mugire ibihe byiza naho utaha.